small Presbyterian church in Rwanda parish of Matunguru in the eastern province, there is a great celebration today. Members of 16 different savings and credit groups came from the neighboring hills to express their joy and gratitude. The rest of the community is curious to know about these groups that seems to do miracles. In this short film, we will try to understand the success of these savings and credit groups. We meet Innocent Semalinga, the person in charge of the development program in the Presbyterian Church in Rwanda. Hi. Hi. Can you tell us more about the Savings and Credit Groups project? Thank you. This project of the church was initiated 8 years ago. It targets the most underprivileged people who don't have access to the microcredit institutions because they don't own any means of warranty. This group will welcome anyone that wants to join, whatever their religion, gender, etc. Ni itsinda nubwo mubonamo abamama ariko ni itsinda dutangiriye ku Kimina turi abamama 25 basengera kuri EPR ariko ntago ari cyo twitayeho gusa harimo n'abakatolike n'abadivantiste n'abasenga muri ADPR. Ubwo EPR imajije kutubwira ubwiza bw'amatsinda nibwo twafashe umwanzuro w'uko tugomba natwe gutangira itsinda. Dutangira itsinda turi abamama 25 harimo abagabo babiri abamama ari 23 ubwo twaye 25. Bonjour. Bonjour. Je m'appelle Pascal Bataringaya, je suis pasteur de l'église presbytérienne au Rwanda et en même temps président de l'église. Pourquoi est-ce que l'église a choisi de développer ces groupes d'épargne de crédit? Merci beaucoup. Je pense que ça se trouve dans la mission principale de l'Église. Donc, en même temps, prêcher la bonne nouvelle, la parole de Dieu, et accompagner cette prédication, cette bonne nouvelle, cette parole de Dieu par les œuvres. Et l'une des œuvres que l'Église fait au Rwanda pour renforcer l'évangélisation, c'est justement l'activité des groupes d'épargne et de crédit. As it is not possible to support every individual project, we advise them to regroup and to create a fund by saving money according to their possibility every week. Then members of the group can borrow money from this fund to start their business or in case of personal problem. This strategy allowed us to reach many people at the same time, and it also contributes to the effort of reconciliation of Rwanda. Ariko tumaze kujya muri iri tsinda twizamure byatubereye ryiza cyane kuko iyo ugize nk'ikibazo uza mu itsinda rikagira icyo ryakumarira. Yenda nk'urugero nakozaga isida mpura n'ikibazo cy'ubumuga mu by'ukuri ntabwo nabasha yenda kuba navuga ngo nafata nk'isuka ngiye guhinga nta n'akandi kazi karemereye cyane k'ingufu nashobora kuba nakora ariko nkimara kugera mu itsinda nkifatanya hamwe na bagenzi banjye ni ukuvuga ngo muri za mbaraga zanjye zo nkoresha akaboko kamwe kubera ko nta wundi bushobozi mfite bwo kuba hari ahandi nafata amafaranga kuko genda nta zindi ngufu ndi gukoresha nirukira muri rya tsinda. Ubwo ni ukuvuga ngo iyo bampaye amafaranga ndagenda nkakoresha nyine ibihwanye n'ingufu zanjye bikabasha kuntunga kandi no mu itsinda bikagenda neza. Usually the members
sit in a cycle so that everybody see each other and no one is above the others. The meeting always begins with a prayer. After this, they proceed to see the presence of the members, and there they can share the news. Then they collect the weekly saving of every person in the group, and people who have a loan reimburse, they slice. People who want a loan, they ask for it through a written letter, and the group decides whatever or not, the credit is accepted. And finally, they close the meeting with another prayer. They constitute a fund that grows and lasts. When somebody needs money, he can just ask and get it. A big number of them initiated the small project or businesses. ubwo ngubwo itsinda twarayishimye kuko itsinda mu Kimina twahanaga amafaranga ukwezi kwashira abantu barangiye tukayamena hasi yose tukayagabana umwe agatahana ye undaye. Ariko itsinda ubu ngubu turizigama tugatanga n'ingoboka, noneho amafaranga akagenda yiyongera uko duteranye buri cyumweru. Duterana ku wa mbere saa 9, umunyetsinda agatanga amafaranga 500 y'ubwizigame, agatanga n'ijana ry'ingoboka. Ubwo ngubwo ni muri urwo rwego abanyetsinda bagiye bafata inguzanyo, umunyetsinda akishingira mugenzi we nta ngwate dutanze. Murakoze, nitwa Ntabumenyereye Vestine. Ngewe nk'umumama iri tsinda ikintu nabonye ryangiriyeho akamaro, urabona nk'uko yarabivuze, ubundi umumama ari umuntu w'imirimo yo mu rugo, akamenya abana, agakubura, agategura, ntabe yagera aho abandi bari. Ariko nuko urabona ko n'ubundi kuntu twaje tunambaye nawe ubwaye byabivuga. Ni iri tsinda tubikesha nta rindi. Twebwe twamaze gushingira itsinda baduha inguzanyo twiteza imbere. Aha hepfo hari agasoko bita Wambonye, uragenda ugashinga akameza, ugashyiraho utunyanya, ugashyiraho utunyobwa n'utuvuta. Nukuri ugasanga rwose no mu rugo umugabo ntukimubaza umunyu, ntukimubaza isabune, amavuta yo kwisiga hoya, ugasanga mu rugo amahoro arahinda kubera ari no tsinda. Ngiye nk'umumama nicyo ngicyo ndishimira. Murakoze cyane. Nagujije amafaranga mu itsinda, banguriza amafaranga 100,000. Ayo mafaranga yangiriye umumaro cyane. Ibyo 100,000 nabibyaje umusaruro. Icyo gihe hari heze ibishyimbo. Nguramo ibishyimbo ibiro 600. Ibiro 600 igihe cyitera kigeze ndabisubiza. Bitanguramo akabanza kari mu mudugudu, nshobora kugenda nkabona aho mena ibishingwe. Noneho ndangije ako kabanza nubakamo akazu k'amabati 18. Ubwo ngubwo urumva ko iri tsinda ryangiriye akamaro muri bwa buryo dusezerana n'abatware bacu bivangamutungo rusange. Nanjye numva ko mu rugo muri bwa buringanire batubwira hari icyo nanjye nagizemo uruhare mu rugo. Icyo nabwira abagenzi banjye turi kumwe mu itsinda, iki tsinda ryangejejeho, dutangira itsinda buri muntu yari yihaye intego y'ikintu agomba kugeraho. Ariko noneho kubera ko jewe aho guhinga nari mafite, numvaga mfite intego yo gushaka icyo nakora nanjye mu rugo ku buryo umutware wanjye abona ko nanjye mfite icyo gukora. Ubwo nabanje kuguza itsinda 30,000 mitantera akameza, ntangira kurangura utunyanya, ndangura n'akabido k'amavuta. Ariko ubu ngubu itsinda icyo mbona rimaze kungezaho, ndabona ntangiye kugira akantu k'akabotike gato, kuko ubu sigaye njya mu isoko njyanye nk'ibihumbi 100, nkazana icyangwa icyo gucuruza icyo ari cyo cyose. Ubwo rero ibyo 100,000 mbifite, ariko na rya tsinda nararyishyuye. Ubwo ari tsinda icyo ryangejejeho nuko navanyeho amafaranga nkoresha navuye kuguza mu tsinda kubera ko narangije kwishyura. The church's role is to supervise the groups and to provide training for the management of the groups. The project will always continue through the group, which have now their own funds. Umutungo w'itsinda dufite ubu
kugera ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 12 ni amafaranga 661, ariko ubwayo ni amafaranga, hari n'ibindi ni umutungo w'amafaranga, ariko hari n'ibindi dufite kuko itsinda ryacu iyo dutanze raporo twabashije no kugura kashe y'itsinda. We continue to raise awareness about this group and the possibility they have to help each other without any external help. Ubundi itsinda ryacu ntabwo twigeze dufunga imiryango, kuko n'ubundi twatangiye ari ukugira ngo duteranye imbaraga, noneho kuko twese twavuze ko twanagiyemo turi abakene, none bamwe tumaze kugera naho tugera. Ni ukuvuga n'ubundi umuntu iyo ashimye ibikorwa byacu akabona ibyo dukora ari byiza, akaza akatugana, ntabwo tumuheza, kuko icyo dushaka no kugira tuzamurane ubundi tugitere imbere. Ngewe ubundi nararebye mbonye ko maze gutera imbere, nibwo nahisemo kugura amatungo ngo ndiragize mugenzi wanjye utafite ikintu afite, byatungo niribyara tuzagabana nawe ahere hazamuka, ndetse bizamutere n'ishyaka ryo kuza muri rya tsinda nanjye ndimo. Nicyo nabonye nakorera abandi. How was the financial support from SDOP used? This money is used to support the existing group that they don't have enough money to help all the members. Muri make twatewe inkunga kuko n'umuntu tutazi turanabyishimira, ndetse isaha n'isaha natwe duhora twiteguye yuko twamenyeshwa natwe nk'irindi tsinda ryaba rishaka kuvuka, noneho natwe ngo turitere inkunga. Twese duhora tubyiteguye kandi turanabishaka natwe kugira abo dutera inkunga nabo ngo bazamuke nk'uko natwe turi kuzamuka. Murakoze. À propos de ce projet, quel est le souhait de l'Église pour le futur? Comment est-ce que vous souhaitez que ça se développe encore? Justement, comme je viens de le dire, c'est que notre objectif, et c'est notre souhait principal, c'est que chaque membre de l'Église puisse adhérer au moins à un groupe de crédit et d'épargne. Et que ce soit les pasteurs, que ce soit les fidèles, chacun puisse être membre d'un groupe de crédit et d'épargne. Et nous voulons renforcer pour qu'on quitte les petits groupes d'épargne, qu'on aboutisse à des coopératives, par exemple. Et que finalement on quitte même des coopératives pour arriver à des groupes de travail, d'investissement, à pouvoir avoir les moyens suffisants pour développer des grands projets qui peuvent justement générer des revenus. Ça, c'est notre souhait. Et que l'évangile que nous prêchons soit visible justement dans des conditions, à travers les conditions de vie des fidèles, et qu'on voit qu'il y ait un changement, et lorsqu'on fait une évaluation, qu'on puisse constater que juste depuis le début jusqu'à l'étape où l'on est, qu'il y ait un progrès positif, et que ce soit remarquable. Donc, qu'on ne reste pas dans les conditions de tendre la main pour recevoir, mais plutôt de pouvoir développer ce qu'on a, pouvoir générer des revenus à partir de ce qu'on a, pouvoir partir de petits moyens pour arriver à de grands projets, et que nous puissions être nous-mêmes les sponsors, que nous puissions nous-mêmes nous financer, que nous puissions nous-mêmes nous autosuffire, que nous puissions nous-mêmes soutenir nos projets et soutenir notre Église. C'est ça, l'Église, c'est nous, et c'est à nous donc de pouvoir développer les moyens de pouvoir soutenir même l'Église. D'accord, merci beaucoup. Merci. Je souhaite.